N'undi munsi umugabo utazi kurongora umugore we gusa, wabuze basi n'utwatsi wahira twayishibura. Ndumva narambiye kabisa, ndumva nasezera burundu burundu nkizi. Aha chéri, wakije umuntu, ngaho ngwino umuzimye rero. Navuganye n'umugore wanjye, ariko numvise imvugo itakiri yayindi. Baby, nyumva, unabise no muri ubwo bwenge bwawe. Urumva, nta munsi n'uyu n'umwe ushobora kunkoresha n'uyu munsi ngo mbyemere. Wanzanye rero hano kugira ngo ugende ubigendereho, turyamane tu, ubigendereho igihe kinini. Nyumva rero, unyumve neza, ntabwo nshobora kubaho njyewe nawe tutari kumwe, ntabwo byakunda. Nkore divorce? Niyo byadusaba gusa gukora iyo divorce, urumva, ubyumve. Mungu wangu, naho bigeze. Usigaye wiha no kuzamura ijwi, kandi ngiye nakubwira ibintu niboneye n'amaso yanjye. Ntabwo ibi bintu bishoboka, kunkubita. Uriho amakuru y'amafaranga se? Iti iwacu haracyahari, nzagenda nsubireyo cyangwa nshake n'undi mugabo uzi kubikora. Ah, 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 ah. No. Mariya, muhere ko undi we. Uri umusirikare rwa mu basirikare, ushaka kuzana urukundo hano. Toka! Ah ah, ntunkange we.